ibintu byose rero uteka mu hano mu byukuri biba ari ibintu byujuje ubuziranenge nyine. Hey, aba harimo intungamubiri ntabwo ari ugupfa kurya. Ntabwo dupfa kurya kubera icyangwe. Ushatse wabivangira muri blender ariko nabivanze gutya nta kibazo. Wakata ntoya rwose nta protocole pe ntacyo kuzira pa ubonye mu kuzira pa kandi rwose impamvu buriya yashyizemo urabizi n'umumaro wa betrave ko zongera amaraso. Ntabwo turya ibintu ngo kugira ngo bibe byiza gusa cyangwa bigire isura nziza, ahubwo tunabirya kugira ngo tubonemo n'intungamubiri. Charirene mu gikoni ntabwo turi buteke uyu munsi. Ndashaka kukwereka uburyo ushobora kubika inyanya mu buryo burambye. Umuntu ufite inyanya nyinshi ashobora gukoresha igihe kirekire, ubundi buryo wazibikamo kandi ugakomeza kuziteka n'icyanga n'uburyohe bugakomeza kugumamo. None hanifashisha iki? Betrave. Izi ni betrave nogeje narangiza kanazihata. Hanyuma ikindi ni indimu. Iyi ni indimu. Ikindi ni inyanya. Izi nyanya. Hanyuma ikindi ni ututubuwate. Ututubuwate ni two turi bufashe. Murabona mu tubuwate twose mwagiye mubona nibwo bwa mbere ubonye akabuwate gatoya. Aka rero rwa rwego rwo kwirinda gukora ibintu muri firigo usubizamo kugira ngo bidata ntuza yabyo. Niyo mpamvu naguze utubuwate duto nkajya nkuramo akabuwate wenda nkoresha umunsi umwe mu gitondo
na nimugoroba kandi inyanya zuzuye hano zibari nyinshi mu gihe ukoresha na salisa hanyuma ndakoresha na rape ndaba mfite na rape n'aka kabase hanyuma na blender blender n'iki gisorori ubu rero twatangiye ngiye gutangira ndape izi betrave ntacyo kuzirapa ubonane mu kuzirapa kandi rwose impamvu buriya nsizemo urabizi n'umumaro wa betrave ko zongera amaraso ntabwo turya ibintu ngo kugira ngo bibe byiza gusa cyangwa bigire isura nziza ahubwo tunabirya kugira ngo tubonemo n'intungamubiri ubwo rero gahunda ya betrave niyo mbanje ndarangiye kandi ndabuze nibuka nimba ari ibiro bingahe naziyoye ku zindi nari mfite muri firigo nabanjije betrave hanyuma ngiye gukurikizaho inyanya izi nyanya urabyumva nyine ziba zuze do inyanya rwose si ngombwa ngo dukatamo ngo tugize gute ni ukugira ngo umuntu abone uko zijya muri blender wakata nini wakata ntoya rwose nta protocole pe hanyuma ngiye gukata iyi ndimu mo kabiri nayo mwabibonye igikurikiyeho tuvuge myiziga uko biri kose akazi kazo karashoje hanyuma ngiye gutangira kubisya gutangira ariko reka niyegereza iki amazi hano amazi nayo arakenewe kugira ngo mbashe kubisya ngiye kubanzamo betrave ariko naho nabanzamo inyanya ntakibazo bakizange zifite isuku yego gushyiramo amazi make kugira ngo blender ibashe gukora hanyuma abibonye kugira ngo tudakomeza gushyiramo amazi menshi ikazaba amazi mu kugenda nongera
zanoze zanoze rwose ashyiramo neze kandi kuko n'ubundi biri buvangwe ashyiremo n'izi betrave kuko naho wabivangamo byose nta kibazo kuko n'undi ndabivanga wabivangira muri blender ariko nabivanze gutya nta kibazo izi rero mwazibonye ko ni inyanya yego nabibonye inyanya zacu dore kugera gutya kugira ngo zivangwe hanyuma harakurikiraho iki indimu ndimo gukura amezi imbuto nshobora gukoresha akayunguruzo urabona ko imbuto do zihise zishiramo nta nubwo ari ngombwa indimu yose rero mbabwire burya indimu hari ahantu igira uruhare mu gutuma ibintu bidahita bipfa yego nabiboneye ku kintu nk'urusenda ntabwo bipfa ntabwo bigaga ubonye ko nshyizemo indimu kandi ibintu umuntu yashyiramo ni byinshi ushatse n'inyanya wazisya zonyine ugashyiramo n'indimu hanyuma mwabibonye no kuvanga kugira ngo uzi kugira ngo umuntu agure inyanya n'ukuntu ziba zihenze hanyuma ngo zabaye nyinshi byanukiye muri firigo byabuze wazitaye mu mufuka muzi n'ukuntu amafaranga ageze iyi betrave rero ifite ibintu bibiri ikora muri izi nyanya icya mbere yongerera imbaraga zo gutukura ikaba rero murabizi betrave ko yongera n'amaraso ibintu byose rero utekamo hano mu by'ukuri biba ari ibintu byujuje ubuziranenge nyine haba harimo intungamubiri ntabwo ari ugupfa kurya ntabwo dupfa kurya kubera icyangwe dusa neza kandi tunagaragara neza tudafite umwanda c'est très bien mwabibonye rero
ni ibintu bitantwaye iminota myinshi kandi biranatubuka. Murabona ko byose ni bishishwa twamaze kubisya. Murabona ko bimeze sawa. Ubundi aka kabuwate ushobora kugateka rimwe bitewe ariko nanone nibyo uteka. Ubundi hano aka kabuwate kangana gutya zibona zigera hano ni inyanya ziteka iminsi ibiri. Ushobora kuziteka mu gitondo na nimugoroba kuko urabizi dukoresha n'ibindi bintu. Hanyuma rero ngiye kubereka ukuntu nzibika ahantu ngomba kubibika muri firigo twagiye. Hanyuma rero nababwiye ko ngiye kubereka ahantu bigomba kujya muri firigo. Hari umuntu wigeze gukora ibintu, nigeze kwigisha ibintu, ibintu bigomba kujya muri firigo hakonje bisanzwe abishyira muri barafu. Niyo mpamvu nanaberekana mugomba kubishyira kugira ngo mutazavuga ngo narabatuburiye. Hanyuma rero za nyanya do mwazibonye, ngiye kuberekana ugomba kuzibika muri firigo. Ano ngomba kuzibika muri firigo mbishakire umwanya. Aha, urabona hano hejuru naho nashyira hano ntacyo, ariko ikibi ni ugushyira hano. Hoya, izi nyanya rero, izi nyanya zimeze gutyo ushatse ko zimara igihe kirekire cyane no muri barafu zino zo wemera kuzibikamo muri barafu. Ariko ibyiza, ibyiza nuko wazibika hejuru uraye ufitemo umwanya. Nakubwira impamvu rero nshaka no kwegereza hano, hano hakonja cyane ariko iyo ari ibintu by'imboga ukahegereza akaza barafu zihita zipfa nanone. Yego, tadushyira hano. Muratubona, murabona ahantu nadushyize, murabona ko ibintu ari fresh. Hanyuma ikindi nshaka kubabwira ntarasoza, ndashaka kongera kwibutsa abantu batewe ubwoba bakabwirwa ko firigo ari mbi. Sinje kuvuga yuko ibyo kurya byo muri firigo bitagira ingaruka, ntabyo nize, sinje kubipinga, ariko icyo nshaka gusobanura ntarasoza nuko ibintu turya bibi, ibyo tubikamo bibi, ibyo tugura baba bashyize mu bintu bibi ni byinshi. Ntabwo uzamenya ibyiza n'ibibi nunabimenya. Hari ibintu by'ingenzi ushobora kuzamenya utari bubashe kubireka. Nk'ubu tuzi ko ngo abantu bose iyo bagiye kurya ngo bashaka ibintu biri natureli. Njya kukubwira ko ku isoko hari ibintu muhora mugura by'ibinyabazungu kandi mudafite aho muzashyira ku bw'iterambere tugezemo. Ako gatoki k'akanyarwanda ntabwo uzagenda ngo ugashake. Nta n'ibitoki byo mu Rwanda by'ibinyarwanda ushobora kuzabona byahaza abanyarwanda n'abanyamahanga bari muri iki gihugu. Niyo mpamvu bashyizeho uburyo bwo kwagura ibiribwa mu buryo bwo kwiteza imbere no kugira ngo tutazakena. Ahubwo nimba mu byo turya harimo ibitoki twabitse muri firigo bikatuba byazana ingaruka, ibyo tuba twariye birimo ifumbire za kijyambere zitari ifumbire mborera amase n'ibindi, nimba ibyo turya hari abadaso binjira. Abadaso, ntabwo ari abadaso ra. Aha, nimba ibyo turya hari abasirikare b'abakaporale binjira mu mubiri baje kurwanya umubiri wacu, tukarya ibiryo byinjiza abasirikare b'abakaporale. Natwe niyo mpamvu dusabwa kurya ibiryo byinjiza abajenerali mu mubiri kugira ngo abo bajenerali bajye bahangana n'abakaporale mu mubiri dusigare turi bazima. Nababwiye ibintu ushobora gukoresha, nababwiye ushobora gukoresha ugahita winjiza abasirikare b'abajenerali, mbese barwanira ku butaka, mu kirere, mu mazi, mu mubiri, abaje bose bakubita kugira ngo ugire ubuzima. Ibyo kwango ntabwo uzarya ibintu byanduye, uzabirya byo wabishaka utanabishaka. Hanyuma nababwiye ko kunywa amazi menshi hari ikintu, hari abasirikare binjira mu mubiri. Mbese ni kwabwiye ibintu bifite umumaro. Kurya imbuto nyinshi
kurya imboga nyinshi, kurya salade nyinshi. Ibyo bintu uzabikore mu buzima, ikindi uzarenzaho kuri ibyo bintu cyangwa ukakigira icya mbere. Hari ijambo nasomye rya nyiri ijambo rirambwira ngo kwitoza k'umubiri bigira umumaro muri bike, ariko kwitoza kubaha Imana bigira umumaro muri byinshi. Ubwo rero ujye ukoresha firigo, ntazagira uguca intege kuko ifite umumaro. Ariko reka nkubwire, uzi kurya isombe uterekanye rye vuba itarapfa, ibishyimbo reka tubiteke vuba bitarapfa, isosi reka tuyiteke vuba tuyirye vuba itarapfa, ibintu byose tukabirya vuba ngo bitarapfa. Cyangwa ukirirwa ushyushya, wakura kumba buri sombe nimugoro ukongera ukayishyushya, n'ejo mu gitondo ukayishyushya kugira ngo idapfa. Ubuze ubushobozi sava uri yeranje, ariko ufite ubushobozi gura firigo. Imana rero nibahe umugisha, ibyiza nabonye nanjye nzajya mbibagezaho. Imana ibahe umugisha.